Dufite abantu tutazi icyo bakora b'abakobwa. Tutazi icyo bakora. Ariko ni abasitari, si byo se? Ngewe keretse niba ni njyewe utazi icyo ubusitari buvuze. Umuntu iyo ari umusitari, umuntu aba umusitari yakoze iki? Benjamin atubwire wenda ubwo wangana n'abazi icyo bavuga ko umuntu ari umusitari, kuko aho byagenze bite yamenyekanye. Kuki rero yamenyekanye? Nakora iki? Araririmba, ni umwubatsi, ni umuganga w'ikirangirire? Kirirwa avuga nyine, aho avugira bakamwumva. Afite ahantu yica, akaba afite ukuntu ku mbuga nkoranyambaga atanga ibitekerezo. Ariko umuntu yaje hano, aza ku mbuga nkoranyambaga yifotoza yambaye ubusa, akora amafoto y'urukozasoni n'amashusho, twese turamumenya. Bigeze ahubwo ibigo by'imari bivuga biti: "Uyu muntu wamenyekanye niwe uzatwamamariza BK ikabona abakiriya." Ugize uti agatizwa umurindi. None ngewe mukobwa muto w'imyaka 15, kuki ntazakora ibikorwa nk'ibya Scovia? Mu gihe mbona ibigo by'imari biri mu Rwanda. Mu gihe mbona abacuruzi bose n'amafaranga amuganaho, kuko yemeye gufata ubwambure bwe akabushyira ku byapa. Noneho ba bandi bashaka kwamamaza bakavuga bati: "Twabonye rubanda bakunda abambaye ubusa, reka dushyire twamamarize mu busa bw'uyu munyabusa nawe wambaye ubusa." Ubwo urwo rubyiruko hari andi mahitamo rufite? Ni ukuvuga ngo ni ibintu by'uruhererekane cyangwa urusoberekeranye bisaba ko kurera ntabwo bikwiye kuba bihagaze nka antenne ya radiyo iri kuri radiyo niba idafiteho ishami. Bikwiye kuba ari nk'igiti kinini gifite amashami manini wafata wakwitendeka, gifite igiti kinini wakata kigakora ikiraro cy'inganzamarumbo. Cy'inganzamarumbo, nk'uko Abanyarwanda babivuga. Ari ibintu byinshi bisobekeranyije. Ni gute ikigo gishinzwe ubuziranenge, minisiteri y'ubucuruzi, yemera umuntu ukora ibikorwa by'urukozasoni, ikigo cy'ubucuruzi kikamukoresha mu kwamamaza? Ninde mwana? Kandi twebwe twigira ku birenge by'abatubanjirije. Ubu mubona hano turiho, nta muntu ubaho adasa n'uwabanje. Byagorana. Nubwo uwabanje mba ntamuzi, namwe mutamuzi, buri muntu aba asa n'uwabanje, sibyo? Hano abantu bashobora kuvuga bati: "Runaka buriya ni imfura kamera atya." Abantu bakabiganira, imyaka ikaba indi, wajya kumva ngo runaka ameze nka runaka, ubundi bari ntacyo bapfanaga. Bati: "Ntacyo." Nta muntu ubaho adafite kapiteni Terewori yitwa Tariwori Tariwati Ibrahim. Abantu barimo baravuga bati: "Sankara yabonetse mu gihugu iwabo." Cyane. Ngira ngo ni Museveni wabivuze.